président Kagame yiyamamaje atanze kandidatire nka président wa Repubulika aracyawurimo right ah mwivanga aracyawurimo ntabwo urabavaka igihe uzabavaka bari gumuzambura kumaze ibyo bibazo if not ubu ndacyafasha abafatanya n'abandi gutsura ubumwe no kwirinda icyadutera ingamba ariko ubu ntararurekura ah we suppose ngo rero itarangiye none azya izangira ryaye reka mboroherize ntabwo ntushobora gusobanurira umuntu udashaka kumva nakoze akazi y'imyaka 23 mu bwarimo ushobora kuvuga ko kwari mu gitondo kwari nimugoroba nako umuntu akaguhakanya ati bigaragaze ibyo ngibyo rero abemera gato ntabwo nkorana nabo filosofi mukeneye kuyimenya ntabwo mwebwe mukwiza amakuru y'ibihuha gusa you must do that mwasobanukirwa se mute mudashaka kumva akabujyana umva tega amatwi wumve ni mumikira kacya consultant nje mbere cy'umushinga sam franga ndashaka kujijura injiji ntabwo biba gutya mu kirere tujye tubwizanya ukuri byose agira iturufuye iyihe ngingo se ushaka kumusubiza inyuma ntabwo nshobora kwiyamamaza ngomba kwamamazwa n'ibikorwa nkamamazwa namwe oya mujye ntimukice ikinyarwanda ntabwo nabakundira ndakababo bakuri ferwafa ntabwo rero turiho ngaho uravuga dogore ngaho mbaza ukuntu dodo yabaye perezida yayoboye atarako ate afite kompetensi zo kuyobora atarako uriya ndavuga ibyonzi ariko iyo bibaye wigirayo ukareka ababikora bakabikora kuko bafite munyungu zabo ariko mwinjyana muri icyo kibuga ariko nshobora kugira nabikozeho ubushakashatsi nshobora kwerekana umuti wabyo ese witwa ndeshe ati abahungu rero bino uramubaza agahuma nk'aho ari impisi mu byo mu magambo ukoresheje umbaza harimo atatu nshaka kugorora iya mbere wavuze ko nsaba gutanga icyifuzo no nicyo cyanzanye gutanga icyifuzo ntabwo nabisaba ndabyemerewe kuba nafata ibyo ibyangombwa bisabwa na komisiyo y'amatora icya kabiri uravuze uti 17 waraje nibyo naraje nanavuga ko ngiye gufatanya na leta iriho n'umutware wayo muri ayo magambo sibyo none se urabona hari icyahindutse urabona ushaka guhatana mu matora kandi uwo mutware nawe ari mu bakandida muzaba nibwo buryo bwiza bwo kumwunganira mwifuza ko agenda akiyamamaza n'ababonetse abo ari bo bose bakavuga ko abandi yababujije kubera igitugu no ndi hano kugira ngo nyomoze bene ibyo nibwo buryo bwanjye bwo kumufasha yavuze ngo ntabwo uri kwihamamaza ushaka gutsindira umwanya w'umukuru w'igihugu umwanya w'umukuru w'igihugu ni umwe yatanze kandidatire deja ari umukuru w'igihugu ntuhari none kubera icyo uzanye ibyo no murimo murasubira inyuma simbakundira mwari muhari atanga kandidatire yayitanze nka perezida wa repubulika so iyo poste ntabwo ari vaka no ntabwo ari kimwe yayitanze nka ni ijambo ryavuzwe na n'umuyobozi wa komisiyo biro simbitindaho kuko wagira ngo ntangiye kugira icyo ngaye kandi njye narabonye uko amatora bayateguye bimeze neza cyane njye mbabwiye mu magambo make umwanya kutari ku isoko umwanya nturi ku isoko none kuri 15 z'ukwa karindwi oh my god kuri 15 z'ukwa karindwi ntiharagera bataremeza kandidatire mwikwihuta mwisiga igihe murakora nk'abantu batazi gusoma no kwandika oya we suppose ntabwo ngendera ku gukeka njyewe ngendera ku bikorwa n'igihe cyabyo gusa none mbanda utanze kandidatire ugamije ntanze kandidatire ngamije gufasha leta iriho n'umutware wayo gusigasira ubumwe wivugira abandi njyewe ni njye uri mubaza kandi mubwira ngo usubize nk'abandi ntimugakabye namwe ariko tubanze twumvikane ntimurabyaye n'ibyanyu mwumva mufite uburenganzira n'iteka mugenerwa abandi badafite purize mwansabye kubavugisha ndabasubiza uko aho ngarukira ibindi mwibyitiranya n'igihe cyangwa mujye mu rwikekwe ngo nafite
Banda uvuze ko uvuze ko ntabwo mburana nawe. Ibyo navuze nabivuze kandi reka tubihereho tukubaza. Reka tubihereho tubabaza. Mbaye se tuta ntarengwa cyangwa bahumare bibaza. Ko ntabwo ibindi bitwabivamo dore niyo yayo. Oya subize kingi kinyo nico cyane. Ngari muvuze ko gutanga kandidatire yanyu ni uguhamya ko nta gitugo kiri mu Rwanda abantu bose babyemerewe ariko uti umwanya ntabwo uri ku isoko. Nyine ntabwo byumvikana neza ku bantu. Dusobanure state. Ariko nabisobanura mbisoremwe wa kabiri. Perezida Kagame yiyamamaje atanze kandidatire nka perezida wa Repubulika. Aracyawurimo. Right? Kibazo mwivanga. Aracyawurimo. Ntabwo uri abavaka. Igihe uzabavaka ari gomo zambura kumaze ibyo bibazo. If not, ubu ndacyafasha abafatanya n'abandi gutsura ubumwe no kwirinda icyadutera ingamba. Ariko ubu ntararurekura. Wisipoze ngo rero itarangiye. None se izarangira ryari? Reka mborohereze. Ntabwo ntushobora gusobanurira umuntu udashaka kumva. Nakoze akazi imyaka 23 mu bwarimu. Ushobora kuvuga ko ari mu gitondo, ko ari nimugoroba, umuntu akaguhakanya ati bigaragaze. Ibyo ngibyo rero abemera gato ntabwo nkorana nabo. Filozofi mukeneye kuyimenya, ntabwo mwebwe mukwiza amakuru y'ibihuha gusa. You must do that. Mwasobanukirwa se mute mudashaka kumva akabujyana. Umva, tega amatwi wumve. Mwasobanukirwa gute ubundi bavuga iki kintu? Niba mbahaye umwanya wo kuvugana namwe kugira ngo ngire icyizere ko mutabizunguza uko mushaka, mbagire icyizere. Hagomba intambwe zirindwi. Iya mbere ni uguca bugufi, iya kabiri ni ukureba kure, iya gatatu ni kuvuga make, iya kane ni ugutega amatwi iyi irabareba, iya gatanu ni ukumva, iya gatandatu ni ukumvira, iya karindwi ni ukubaha. Izo ngizi zimwe uburamwo nta muntu ukubaha n'umwe. So please ne me forcez pas au de respect. Non, nabubashye namwe mushaka gukina kunkinisha. Banza wumve, deje uvuze umunyamakuru, mbanza kukubwira ko amakuru ari ibihuha. Nta nkuru igira ubwinshi. Niba muje gutara ibihuha byo, ntabwo ndi ready to kubibaho. Nta nkuru igira ubwinshi. Iyo mwakwiye kwita abanyankuru, amakuru ni ibihuha mu Kinyarwanda. Nta nkuru igira ubwinshi. Birakunze tugize umugisha ubonye ubemewe kandidatire yawe iremewe utangiye kwiyamamaza. No supposez pas l'invraisemblable. Iyo ntambwe ntabwo turayigeraho, s'il vous plaît. Uri muri supposez ngo dusenge tugire gutenguhanya. Icyo gihe nibi buzampamagara. Hashizeho turahabaza. Hashize, oya, reka twumvikane ibibazo. Si umwitozo cyangwa kwishakira imirimo. Mumbwire icyo mwifuza ko mbabwira ku buryo busesuye kandi bwumvikana neza. Icyo twifuzaga mu buryo busesuye ni uko utubwira nk'abantu utanze kandidatire, ese arabona icyerekezo cye gishobora kumuganisha ku kuyobora igihugu bijyanye n'imirimo wanakoze mu bihe byashize. Ubundi ni uko ntemera iby'amashyaka. Naciyemo nzi ibyayo. Sinemera iby'amadini, naciyemo nzi ibyayo. Sinemera iby'amashuri, naciyemo nzi ibyayo. Sinemera iby'amasoko, naciyemo nzi ibyayo. Bivuga iki rero? Bivuga ko ari mu banyamakuru n'indi banyamategeko bo mu Rwanda kuva ku gihe cya Kayibanda, nta n'umwe yigeze akosora ingingo ya kane cyangwa ya gatandatu ya Constitution ivuga ngo u Rwanda ni Repubulika yigenga. Kandi ngo igendera kuri demokarasi. It's a false. Kubyakira ukabigenderaho umubarire ni ubugoryi burenze kamere. So njyewe icyo nshaka gukora ni ukugaragaza ko Repubulika noneho yavutse inani na kabiri ikura inani na karindwi ishinga imizi 94 ibu bukombe 2003 mbere yaho ntayahabaga. Kubera iki mundeba mutyo? Kuko ntabwo muzi icyo Repubulika bivuga. Mufite umuntu umwe muri mwe bwa ntandukanyiriza Repubulika na leta na guverinoma.
si ko kazi kanje no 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 abanyarwanda binjiji cyangwa abasenazo sinkorana nabo. I don't have any time to wear. No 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 bisa ngusano kinyarwanda ngusano kinyarwanda oye nani kabiri habaye iki mu Rwanda. Inani kabiri bashubijeyo abana b'abanyarwanda birukanwe Uganda. Baba icyo bita apatrid. Abanyarwanda bose ab'imbere n'inyuma barabyanga. Inani karindwi. Inani karindwi. Tuvuze inani karindwi. Oya, sinibeshye ubwo hari. Inani kabiri. Ikuri inani karindwi. Ishinga imizi icyenda kane. Arusha yasinywe ryari? Arusha ni icyenda rimwe. Simbuze inani na karindwi, simbuze icyenda na rimwe. Dusinya Arusha, habaye Arusha. Icyenda kane. Icyenda kane. Dushyiraho amahoro. Amahoro agizwe n'ibika bine. Kimwe ni humura, ihumure. Icya kabiri ni ituze. Icya gatatu ni umutekano. Icya kane ni umudendezo. Iyo kimwe muri byo kibuze, nta mahoro aba ahari. 2024 rero haraba iki? 2024 harabaho kuri njyewe ni referendum. Ngiye gukoresha ijambo muri yakire neza. Ntumugire ngo ni ngarutse ku moko. 25 z'ukwa 9 muri mirongo kangahe bavuga ngo habaye kamarampaka. 61. 61. Bayise Repubulika y'Imbuto. Right? Wahumva aho ngaho. Ngiye icyo nshaka muri politiki ni ukugorora. Kugira ngo twumve ko kuvuga 94 turi muri Repubulika ya bose. Winyongerera ibyo ngibyo uranshanga. Yambazaga urumva utongeye ibyo ngibyo uvuze bitagira agaciro. No please. Sindabawe. Ushaka kuba umukandida. Yes, ubyifuza. Ubundi abagenzi ni gogo. Yeah. Nta na rimwe nize ntavuga ubwo n'ubutegetsi. Nta na rimwe. Nta na rimwe. Nta n'ibibazo wigeze ugirana nabyo? No, nta n'ibibazo nigeze ngirana nabyo. Nta na kimwe. Kuki wavuye muri PSD kuko wari uri mu nteko? Kugira ngo nkore ishyaka ryanjye. Reka kuzenda ku kibazo. PSD biruta rihariye. Mu mahame agenga PSD harimo ihame rivuga ko nta mpamvu n'imwe bayita le principe d'alternance. Nta mpamvu n'imwe umuntu agomba gutinda ku butegetsi kuko iyo abutinzeho yumva ari kamara akazitira abandi nabo gukora imirimo ya politike hanyuma akabyura icyene wabo cyangwa se ikiwabo kubera ko aba agomba kwiyandura n'abantu be. Iyo rero yitinzeho byanze bikunze ibyo bintu biraza. Niko byemera nawe. Nge nicyo cyamvanye muri PSD. Le principe d'alternance. Niba ntibeshya mu mahame ayenshaka ni po 17/7. Ntabwo nigeze mpava. Ati he. Iyo muza kuba mukurikira neza 2016 nari mpari. 2015 nari mpari. 2014 nari mpari. Buri mwaka nza mu Rwanda inshuro ebyiri. Hanyuma mwizeye umutekano icyo kimwe muri ibyo ngibyo uvuze wowe niki gituma ubikeka ko byahaba? Oya wimbaza amafuti. Ifuti ni uburyo inka yavukagamo. Ntabwo ariko se ifuti ni uburyo inka yavukagamo budasanzwe kandi buvunanye. Please umuntu ashobora kwibaza ni interview turimo cyangwa nawe uri guhangana n'abanyamakuru? Oya nimwe mushaka kumpanganisha namwe. Turifuza ko dusobanura. Ntabwo mfite simba ntimuri abanyeshuri banjye. Turashaka kukubaza urugendo rwo gushaka ibyangombwa byose umaze kugeza kuri komisiyo. Aha rwaranyigishije cyane kandi mbabwira uko njye nabibonye muranone muragoreka muhere ku biri mu mitwe ya bamwe cyangwa mu mitima yanyu. Rwaranyigishije cyane sawa. Nabonye ko abanyarwanda baciye akenge. Icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri mbona ko komisiyo yateguye ibintu byose neza. Ubundi ngenda nenga cyane rwose wagira ngo nyine ndi professional yipinga.
ariko nashatse akantu kagakosa ku mitegurire y'amatora kugeza ngezana nabibabwiye deux nabanye abaturage bafite abene gihugu bafite maturité politique haruwambajije kugira ngo mwumve iyo maturité politique umuturage arambaza ati kudusaba amasinyatire ayo masinyatire ntiyaturuha tugasanga amajwi yacu ariwe twayashyizeho kuyashyira ku mukandida wacu ndambwira ntibiratandukanye amasinyatire nuko yemera umuturage nkamwe ko nabashaka kujya gukompetinga n'uwo mukandida wanyu noneho arambwira ati nshobora kugusaba kudusaba amasinyatire njye ndayikwemereye nshobora nanjye kugusaba ikintu kimwe ukanyemerera ndakikwemerera wowe ushobora kuzantorera Kagame ngenda gusinyira ariko se mu rwego rw'ikizere wowe uzantorera Kagame nashaka kubaha intera yo gufunguka mu mutwe kw'abaturage ntimwumva icyo namushubije ariko ni cyiza cyane bitatu urwo rugero mbahaye urwongero rw'amatirite mbahaye ikintu cya gatatu rero ni uko hari abakunda leta kurusha leta hari abakunda Kagame kurusha Kagame hari abigira FPR kurusha abandi icyo giteye ubwoba ni ikintu kigomba kuba kontrole naho ubundi abo bashobora kuducika bakatuzanira amahano iyo gute sinyisubiza muri kampanye niba mpise tuzahura muri kampanye cyangwa uzashake umwanyize ubungubu mumfatiranye nsohoka uzashake umwanya cyangwa buri wese muzashake umwanya noneho ari ikiganiro noneho abantu batuje batari ugushaka bya bindi mwita ngo amaforo bivutse gato yomfura we amateka ya mbanda muri PSD kuva ryari kugera ryari ntabwo yazi uri kuganira n'abanyarwanda oya ntabwo ari igihe cyo kubyibutsa ariko muri make PSD yazanye ibyo bintu bibiri bikomeye hari n'ishyaka ryabizanye ibyo bita principe d'alternance na no guca amoko mu irangamuntu nta rindi ibyo byombi rero byarandaruye noneho ndeba koko ko abanyarwanda bashaka kwitabira icyo kintu bakagishobora kandi koko byarabaye tukinjiramo aho yagenda nari mfite avantage nabo baranshakaga nako baradushakaga ko twari dufite association independante twitaga yari ishinzwe kutishinga amashyaka ariko gusobanurira abaturage inzitizi za politiki zikunda kubamo yitwaga société et prospective hanyuma rero babona amashyaka abona icyo kintu gifite ingufu noneho perezida rero iratwegera bidusaba gufatanya nayo ari ryari ni hambere muri 1993 hanyuma baza kunshinga kujyamo mu nteko ishinga amategeko njyamo muri imirimo rwose nk'uko abaturage ubundi bifuza kubahagarariye akora mfitemo amateka naho ariko ubu ngubu si igihe cyayo ubu hari ibindi byihutirwa si byo mu bya siporo umupira w'amaguru cyangwa transport y'abantu kuko ibyo narabiyoboye ndanabirema ndabizi ntamenya ko mbizi ndi muri bake babizi bihagije nzi par exemple ko njyewe iyo nza kuba nkiyobora transport ibibazo biba muri transport bitabamo kuko twari tubifite mu turyamye kuva imyaka 30 muri mu mupira w'amaguru same thing mfite umuti utare ntabwo nawe ubabwira kuko njye ndawucuruza mucuruza amakuru njye mfite ibyo ncuruza ndi consultant ubwo mwavuye mu mukandida please tujye twumvikana mwavuye mu mukandida ntabwo mukunda gusa ndababembereza ngo hataba iki koko
Allez. Mugende buhoro twumvikane. Ariko ufite uravuga ngo ufite umuti wakimbizo w'umupira w'amaguru. Mbiti ndayifite ni byinshi. Ntabwo ngiye niyamamaza buretse gato. Ngiye kumvora ntabwo nibikunda. Ntabwo niyamamaje. Eh watanzwe n'ikipe irakwamamaza. Hehe. Umatora uhanganye na De Gaulle cyo gihe. Ntabwo nigeze mpangana na De Gaulle. De Gaulle se niki? Ndeba mu maso De Gaulle ni iki? Yabaye perezida wa Ferwafa. Yaramubaye, nako ntiyigeze mbu. Yaramubaye. Hari abandi bamuyoboreragamo. Tega amatwi se wumve. Hari abandi bamuyoboreragamo. Amatora mbere y'amatora asabaho. Akoresha n'amakuru ya kanaka, bakabaha amabwiriza, barangiza bakabaha amafaranga. Mwaba mugiye gutoranya abantu. No. Mwebwe nimushinzwe kwiga abaturage. De Gaulle yabaye perezida wa federasiyo. Nta n'umunsi n'umwe yabaye perezida wa federasiyo. Hari abandi bayiyoboraga. Bandi. Urabashakira ikizi. Ni mu mikira cya consultance. Nje mbere cy'umushinga. Sam Franga ndashaka kujijura injiji. Ntabwo biba gutya mu kirere. Tujye tubwizanya ukuri. Byose agira iturufu. Iyihe ngingo se ushaka kumusubiza inyuma. Ntabwo nshobora kwiyamamaza. Ngomba kwamamazwa n'ibikorwa nkamamazwa namwe. Oya mujye ntimukice ikinyarwa ntabwo nabakundira ndakababo. Icyo gihe muri Ferwafa ariko nta dusobanurira. Bakuri Ferwafa ntabwo ariyo turiho. Ngaho. Turavuga De Gaulle ngaho mbaza ukuntu Dodo yabaye perezida yayoboye Atraco. Ate. Afite kompetensi zo kuyobora Atraco uriya. Ndavuga ibyonzi. Ariko iyo bibaye wigirayo ukareka ababikora bakabikora kuko bafite umunyungu zawe. Ariko mwinjyana muri icyo kibuga. Ariko nshobora nabikozeho ubushakashatsi nshobora kwerekana umuti wabyo. Ese witwandesha? Abahungu rero bino uramubaza agahuma nk'aho ari impyisi. Jya wita bakarame. Murakoze.